Akazuba kari kabyutse karasa mu mpinga y'imisozi y'Ubugoyi. Mu muhanda w'igitaka, inyoni nyinshi zari mu kazi. Hagati aho, Sakabaka ntiyari izi ko ubuzima bwayo bugiye guhinduka mu kanya nk'ako guhumbya. Gusa isake yo igomba kuba yari ibyiteze kuko yari yacuze umugambi mubisha. Iyi ni inkuru igaragaza ko ikinyoma kimwe gishobora guteza ibibazo bikomeye. Ni inkuru igaragaza ko inzara ishobora gutuma umuntu ahubuka agafata umwanzuro azicuza mu buzima. Ni inkuru itwigisha ko tutagomba kugira nabi. Umunsi umwe, isake yagiye guhaha, ivuyeyo ihura na Sakabaka. Isake ikubise Sakabaka amaso, iratura maze ukugurira guhina. Wumve, Sakabaka ibaza isake iti: "Uhahiye he? Barahaha bate? Mbwira." Isake irayisubiza iti: "Yewe, ntibyoroshe, birakomeye." Sakabaka iti: "Gute?" Isake iti: "Duhahiye Ubugoyi, ariko birakomeye." Sakabaka iti: "Mbwira se nyine, wikomeza kunyicisha amatsiko." Isake iti: "Irebere nawe, baraguca ukuguru maze baguha amahaho. Ihute rero, ihute, gira vuba." Aho kugira ngo Sakabaka imanze yashishoza cyangwa se imanze yabaririza neza, yahise ifata akayira diri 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 mu muhanda ugana i Bugoyi, yo n'abana bayo. Reka sinakubwira, kibuno mpamaguru, kibuno mpamaguru. Nuko mu kanya nk'ako guhumbya babageze mu isoko ry'i Bugoyi. Urumva icyuya cyari cyarenze Sakabaka n'abana bayo. Nuko igeze irasuhuza, barayikiriza, ibaza uko bahaha vuba na vuba, iti: "Mumbwire nangahe, bihagaze gute, ibiciro bimeze bite?" Iyo ni Sakabaka. Abacuruzi mu gihe batarayisubiza, Sakabaka iti: "Nimuduce amaguru maze muduhahire, nimuduce amaguru maze muduhahire." Abacuruzi bati: "Yo," bati ibyo nabyo. Nuko Sakabaka bayica ukuguru neza, babakuvanyeho. Ese mama y'amahaho yarayatahanye? Yumvira uko byagenze. Sakabaka igize itya ngo ihaguruke, guhagarara birayinanira, irahenuka. Irongera iragerageza, guhagarara birayinanira, irahenuka, iheraho. Abana bayo bati: "Nibite se dawe? Byagenze bite? Bimeze bite dawe?" Sakabaka iti: "Nimugende, nimutahe, ariko kuva ubu muzitura abana ba Rusake." Abana ba Sakabaka bataha barakaye, bakomeza kuzira abana ba Rusake, kuko Rusake yari yagiriye nabi Sakabaka. Mbega ubugome, mbega ubugome! Yewe, najyaga nibaza aho urwango ruri hagati y'agaca n'inkoko rwaturutse, naho kumbi aho niho rushobora kuba rwaraturutse. None se ni iki iyi nkuru itwigishije? Hari ibintu bigera kuri bine nabonye muri iyi nkuru. Ikintu cya mbere nabonye burya ni uko ikinyoma gishobora guteza ibibazo bikomeye. Ikinyoma kimwe cyonyine gishobora guteza ibibazo bikomeye. Ese wabonye ko ikinyoma cya Rusake aricyo cyatumye Sakabaka bayica ukuguru? Icya kabiri ni uko inzara ishobora gutuma umuntu afata imyanzuro azicuza. Buriya Sakabaka iriya myanzuro yose yo guhubuka kuba yarahubutse byose yabitewe n'inzara. Inzara we. Icya gatatu, ntitugapfe kwemera ibyo abantu batubwiye, tujye tubanza dushishoze. Ese wabonye ko Sakabaka yapfuye kwemera ibyo Rusake yibwiye nta gushishoza? None dore ibyago byayibayeho. Nyamuneka umuntu nubwo yaba ari inshuti yacu, tugapfe kwemera ibyo atubwiye, tujye tubanza dushishoze. Isomo rya kane ari naryo rikomeye cyane, ntabwo ari byiza kugira nabi. Twirinde ubugome bwa Rusake, twirinde ubugome kuva kutugirira. Ese wowe haba hari amasomo wabonye twakura muri iyi nkuru? Ushobora kuyadusangiza muri komenti. Turabashishikariza gukora share, like na subscribe. Mwakoze cyane kubana natwe muri iyi nkuru, mureke tuzasubire.